Motherfucker. No, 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 no. Bro, wowe ubyutse wumva kutera ishanya, inzara iranyishe. Mu cyumba cyawe se nta kantu karimo ngo ndobye? Uzi ukuntu numva ameze nabi? Injiji nkamwe kuri injiji, dore ko wapfuye nabi mugingara walayi. Duturanye, narivuze ngo unuke ushaka uri umugabo washatse kubica. Njye ndumva nimereye nawe cyangwa ubuzima ndimo sha, wirirwa uryamye mbona ariko ntabwo nirirwa ndyamye gusa. Sima nta n'udushyimbo, nta n'agashyimbo kamwe. Wajya ugafata ku mushisho wa nyoko se, wazasubiye iwanyu mu cyaro, waje mu mujyi uzi ko uzaza urengesha inda gusa. Amasabune ako mani wagira ko mani nawe ntugacirane birenze pe. Njye nari kuri nayo nkwisabiye noneho basi, ariko ndaje nekera abantu imitwe nari mbonye sha. Umva we cishane shane, kamanza nifurire mabuja nanjye ataza akankata. Nta musore wakwitwa sha, nanjye ejo bundi uzaba unyifuza. Reka reka, regeza agatuza. Ikintu mbonye tu, ndaje ndakwereka noneho nawe uza kunyifuza. Ikofi iraje izinde aha nubwo hano rero idahari, ariko hano irabyimba. Inzara walayi wakintu wowe. Njyewe nibwo wakintu, ahubwo reka nze nkwereke, nze nkwemeze. Nyoko yarakurambiwe. Burya se ikintu mbaye noneho sinagira ibisa noneho bikampa inoti wa kintu ndabona. Murabizi, ngiye kugenda njye mutuburire mbwire ko ari ubuki kugira ngo baze kugicira. Ejo bundi cyaranankubitishije kwa meri. Umva mwana, ahubwo se kurabamara be mwana, nanjye nari narobye. Ye wana, wazanye n'amatayi, ndakurahiye. Ye baba we, mbega amatayi! Sha kuba nta ndorerwamo mfite, umva kano kajwi se karacamo bye, ngiye kuyabukura noneho nawe wasanga ni uko nzi ko ndi uruhungu duwa amanya gukuyemo. Sha, ahubwo nagiye ngiye kuyabirya, umva mandaguramo akantu ka sekisi ariko nuko wanyimye n'igishyimbo kimwe ngo ndapfa kukagura. Shaka nitware Ndaje ndagishutse, barageragera bagikubite kari agasabuni gifite agasabuni we. Ye baba data we, dore ngo ikintu kirapfa. Sha baraza kuyama tu batazi ko ndi uruhungu. Kuvugisha ibyo bintu igihe wabivugiye. Ese mani, tuvugishe ukuri, uru ruri kunyereka iki ririya demusi ha ako wagira ni keza mani, nubwo ari mugufi, nubwo ari Ubwo njye nta bintu by'iki ndegendeye nimba. Akanyamaguru, tugende mani, tugende bro, cya cyana ndagifite Ese bro, wowe mu cyo wateguye ntabangutse wa kintu? Mani wa bici wanyuni hehehe, ahubwo siri bici. Iyi mbwa gusa ibintu uko urabizi. Ndabizi. Reka nkubaze, ibintu uko urabizi. Ndabizi. Urimo uraheza ubukwe bw'abantu. Uretse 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 mwana, Uretse kumenya kuvuga, uretse. Uyu ni uwanjye, ntabwo yakika mwana. Ariko rero niba mwankoze mwanyitwara. Ese ubundi ko ndayaruguye kandi bambwiye ko ndi icyuki mwakoze ndi ikinope none rusa Yewe sha, nta cyuki cyawe urutwa n'igikeri, nako igikeri ni cyiza wa muzimu. Yewe nutahita Umuzimu. nutahita umeze inkweto ndahita Umuzimu. nkujyana, tuvuze ko ndi Umuzimu. umuzimu ufite aga Ah, nayo imihoro nayo imihoro. Nayo nkuhaye. Nanjye ntabwo nakwambara inkweto z'umuzimu. Nyine reka pe kuzambara. Ako reka nze gukora. Ariko se nawe simi yanjye igenda, uri umuntu w'imbwa. Ni gute dutangirana urugamba nkahura n'ubuzimu ukabitsigamo? Uri umuntu w'imbwa. Umuntu w'imbwa gute? None ni gute ukize mu byago kandi twatangiranye? Wowe natagiruka urasohoka bamugire inama ifata oya ngo uraburiye ujya kumureba, dore yatenye inkweto zanjye yamaye. Ahubwo se ibintu niko nawe bituguye mani. Nyine tujye Inkweto kumureba. nabo ariko bazikwatse. Tujye kumureba. Ahubwo za telefone nawe uri Nayo yayijyanye. Urabeshya. Tugende kumureba nyine, nta kundi tugereyo nyine, tugende. Ariko ntabwo najya. No, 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 no. Ubwo nari- ngo ni umukobwa, ngo nawe ugiye kurya icyana. Nanjye sha Ariko nawe nahiboneye ari wansekeje igikobwa. rwose kabisa. Nahiboneye ari igikobwa ngiye kwiteretera. Ariko tugende cyo kugikubita, tunaceke inkweto zawe. Tugende. Tukereke isomo. Tugende. Na mukuru wacu ndamuzi. Tugende, tugende, twagiye. Tugende. Akomeye n'ibijiji byaka inkweto. Za nkweto zigura ngenda z'ibyatsi. Ntameze njya kurata uriya muginga yari wanyiriye telefone, ahubwo se phone yayisize. We, phone yayisize ra, ntabwo uriya binyisize mu nzu. Ako ndayibyatse we. Ngiye kugenda ibyana nambaye n'inkweto. Ahubwo bino bintu bonanye maze ntibivire imiziki. Ubwo hanyuma ngo urebe imyaka iwe harimo ingoma. Ubu muziki bye. Nanjye kujya ndi ibyana nkora mu muhanda. Wesha wowe. Ubu ngubu ntabwo waducika, twagufasha. Ntabwo waducika. Zana. Isa telefone yawe sha. Zana, zana. Isa telefone yawe. Zana, ntugakunde gukora. Uzagutererana ntabwo Uri utuje sha. umuzimu. Zana kutere, zana umuzimu, zana. Uremera kudusubiza ibintu byanyu? Zana, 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 rekuza. Ahubwo si wowe. Oya nare, oya nare, kuze. Uru Indi nkweto kuramo, wapi? Kuramo n'inkweto. Nyine itonde, nyine urabona. Oh, no, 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 no.